Icyo navuga nuko igihe cyose iyo uhamagaye mu Mavubi aba ari iby'agaciro. So entraînement ya mbere irangiye rero turayishoje byari byiza. Mbere y'uko imyitozo itangira twabaga wafashe umwanya uganira n'umutoza amashami. Ni iki mwaganiraga? Byari private, ni private. Ibintu urabona uriya n'umutoza wanjye ni na grand frère wanjye, so tuba dufite byinshi tuganira ariko ni private, ntago ari ngombwa ko wenda mbivuga. Nyonzima, match ebyiri ziheruka ntabwo wari wahamagawe mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Ese wowe wari uri d'accord cyangwa wumvaga hari uburyo bundi byakagenze? Ubu ngubu urabona aricyo cyari igihe cyiza cyo kukubona nanone muri uyu mwenda? Ya, ikibazo cyawe ni ikibazo cyiza, ariko buriya igihe cyose iyo abantu bakuyobora nibo badeside ibyo ukora. So ndi umunyarwanda, igihe cyose mpamagawe n'ubundi mba ngomba kubyitabira, ariko n'igihe nahamagawe n'ubundi niko biba bigomba kuba bimeze. Ariko ku bwanjye of course nawe nagize ibibazo byinshi cyane mu myaka ibiri ishize, ariko ubu numva maze kumera neza, nicyo natangaza. Mugiye kwitegura umukino wa Seychelles mu 2016 wari uri mu ikipe yagiye gukina muri Maurice. Abantu barimo baragenda babihuza cyane ko ari ibirwa bitari hejuru cyane mu mupira w'amaguru. Disikuru yawe byanze bikunze muri vestiaire iraza kuba iyihe? Ya, icyo navuga ni uko ibyahise byarahise, reka twongere turebe ibiri imbere kubera ko biranashoboka. Natwe dufite byinshi tumaze kumenya, dufite byinshi tumaze kwiga, tuzagenda byose tubihuza turebe icyo twafasha kugira ngo tubashe natwe gutsinda. Kubera ko urabizi nta make ntoya ibaho, nubwo abantu bavuga ko biriya bihugu wenda navuga biri hasi ku mupira, ariko igihe cyose usanze ekipe mu rugo wabo ntabwo biba byoroshye. Ariko icyo navuga ni uko turi muri entraînement kandi tuzagerageza gukora ibishoboka.
umwaka ushize wari kumwe na equipe nationale mu mikino imwe n'imwe campaign warayikurikiranye nta match n'imwe twatsinze twashoboye kunganya ebyiri dutsinze eshatu Mashami Vincent yongerewe amasezerano y'igihe gito wabivugaho iki mu mutozo uzute ari ku rwego rwo kudufasha kugera ku byo twifuza ya wenda icyo navuga nuko Mashami ntabwo ari umutoza mubi ni umutoza mwiza buriya nkuko nagiye mbivuga umupira burya ntago ari umutoza gusa cyangwa abakinnyi gusa hari byinshi cyane nkeka ko wenda tugiye kwigaho nk'abakinnyi ndetse na staff yacu n'abayobozi muri rusange kugira ngo turebe icyo twakora kugira ngo dutere imbere muri football nkuko mubuze ntago twatsinze ariko ubu turi muri present reka turebe ibyo turimo ubu ngubu ariko icyo nzi ko nuko Mashami aratuzi ni umukocha w'umunyarwanda uzabakinnyi b'abanyarwanda areba shampiyona navuga yuko azadufasha uri mu ikipe ya AS Kigali uyu munsi bamwe umwe mu bakinnyi bagarutsweho na benshi bakekwagaho ko bashobora kuza kuba bari muri iyi kipe bitakunze ni mugenzi wawe Nsabimana Eric Zidane wari uri na Dar es Salaam mu mikino wa KMC uramukurikirana mu buryo bwa buri munsi nawe uri mu batungwe ku kuba Zidane atahamagaye muri iyi kipe ya na gutungurwa natungurwa nk'umukoko urabona ko muri misa meze neza arimo aritwara neza ariko nk'uko nabivuze twe dufite abatuyobora iyo badesize ko Zidane asigara arasigara amuhamagara bakamuhamagara ariko icyo nzi nuko amahirwe aracyahari n'ubundi azahamagarwa kiri neza kugaruka mu ikipe y'igihugu cyane ko nari maze n'igihe kirekire ntayigaragaramo kubera ibibazo by'imvune ariko ubu ngubu byarashize nkaba nagarutse ndashima Imana rero ko ari amahoro sugira ubwo wahirukaga muri uyu mwenda niwo munsi wavunitseho uwo munsi wagizeho ibibazo by'imvune byatumye utagira imyaka ibiri myiza ubwo waherukaga mu ikipe y'igihugu uyu munsi uriyumva gute umubiri wawe umeze gute mu mikino ya gisirikare twumvaga ko watsinze ibitego wabaye meriter uriyumva gute ndiyumva neza nk'uko ubimbajije ntago guhura n'ikibazo cyo gucika igufa ry'akaguru ntago ari ibintu biba byoroshye kuri buri muntu wese ariko narihanganye ndapasiyanta cyane bibasha gukira neza ubu ngubu ndi mu bihe navuga ko ari byiza niho bigitangira ariko ni byiza ndishimye muri rusange cyane ko nanavuye no mu irushanwa rya military game nitwaye neza navuga yuko naho byagenze neza nabaye top scorer ariko nanone sinatinya kuvuga yuko na MVP bayinyimye nubwo yari yanjye bayihaye umurundi kwa ku Burundi nta gikombe bigeze batwara ariko nabyo narabyihanganiye urumva ko rero meze neza muri rusange ahubwo n'ugukomerezaho uri rutahizamu ujye ufasha Amavubi nko mu mikino mpuzamahanga ibera hanze muri Maputo muri Mozambique warabikoze muri South Africa warabikoze umuntu yakwitegaho iki kuri uyu mukino wa Seychelles ugiye kubera hanze y'igihugu n'ubundi Kagere na Tuyisenge bakwitegeho ugomba guhangana umwanya nabo ntago navuga ko ngiye guhangana nabo kuko ntago mu kipe cy'ugo ari uguhangana urakora babona ubimereta bakaguha umwanya niba mpa umwanya nzitwara neza cyane ko no hanze hampira sinatinya kubivuga ubwo rero nibankiramo ibyo nsabwa nzabikora neza nta kibazo bakwitega banyitega